tubahaye ikaze abakurikira ndetse n'abakunzi b'inyigisho zacu zinyura kuri Torotoro cyane cyane kuri YouTube ndetse no kuri website yacu ariyo www.torotoro.rw. Ngewe rero nitwa Niyoyita Jonathan, tugiye kubana muri iyi nyigisho y'uyu munsi. Uyu munsi rero turaza kurebera hamwe ikintu cyangwa imashini bacomeka kuri Torotoro yitwa Heyreke. Heyreke tugerageje gushyira mu Kinyarwanda nk'ijambo twatiye twayita rato. Rato ariko icomekwa kuki kuri Torotoro. Kubera iki uyu munsi tugiye kuvuga kuri rato? Ni ukubera yuko mu nyigisho yatambutse twari twabonye icyo twita Heyteda. Heyteda cyangwa se imashini isambaguza ubwatsi. Kuki iba yabusambaguje? Ni ukubera yuko tuba twabukase kandi dushaka kuzabuhunikira amatungo yacu. Uze ngo murabizi hari igihe habaho ibura ry'ubwatsi cyangwa se ugasanga wororeye mu kiraro ukeneye yuko hari ubwatsi uba ufite ugomba kugaburira amatungo yawe. Bivuze ngo uyu munsi rero iyi Heyreke turayivugayeho kubera yuko ya mashini isambaguza ubwatsi yari ifite inshingano zo kugira ngo bwume. Iyo maze kuma rero tuba tugomba kuwumbira hamwe kugira ngo indi mashini yitwa Bera izaze noneho ibuzingazinge tuzabashe kubuhunika. Bivuze ngo rero uyu munsi tugiye kureba Heyreke ya yindi ibubumbira hamwe. Ubundi rero mu buhinzi dusanzwe dukora budafata ahantu hanini cyane, buze ngo bwa buhinzi tuvuge bufata ubuso butoya, tuzi igikoresho cyitwa rato. Rato rero ni kiba gifite utuntu tw'utwinyo duto duto ku buryo ahanini gikoreshwa mu kuringaniza iki ubutaka, hanyuma ubutaka bwacu nyine tukaba twabuteramo imbuto zigiye zitandukanye. Kiriya gikoresho rero twifashisha iyo ushaka kugikoresha ahantu hanini cyane, tuvuze ngo ni hahandi uhituzana ya mashini yitwa Torotoro, hanyuma nacyo ukagishaka ugakora design yacyo nacyo kikaba kinini hanyuma ukagicomekaho. Hano rero na Torotoro nayo ishobora kwifashisha kino yino mashini cyangwa kino gikoresho mu kuringaniza ibintu bitandukanye. Tuvuge hari n'ababikoresha wenda mu mihanda isanzwe, ariko ahanini twebwe uyu munsi turaza kwigarukira ku byo twari twatangiye byo kugikoresha mu kugira ngo tubumbabumbe bwa bwatsi tushyire hamwe, noneho bizatworohere kuba twagira gute kuba twabuzinga dukoresheje iyindi mashini. Iyi Heyreke rero cyangwa se rato ya Torotoro ikoze mu buryo butandukanye. Ubwo iyo tuvuze ngo ikoze mu buryo butandukanye, ubwo ni ukuvuga design. Wenda niba hari n'abanyeshuri baba bareba bino biganiro, wenda biga agriculture mechanization, isomo ryitwa design of agriculture machinery, baba bagomba kuryiga neza kuko iyi rato ni rwo rugero rwiza rwa design zigiye zitandukanye. Ubwo rero design zihari hari nk'iya mbere. Iya mbere ni design cyangwa se uburyo ikozemo ku buryo ifite utuntu tw'utwinyo ducometse inyuma ari twinshi cyane, ariko hariho frame imwe uze ngo twiyunye ariko twihese mu gatoya kandi tunegeranye. Design ya kabiri nayirenda kumera nk'uko nguko, n'utwinyo twihese ariko noneho dutwo dufitemo umwanya duhanahana umwanya, iyo ni design ya kabiri. Ubwo turacyavuga kuri Heyreke cyangwa se kuri rato ya Torotoro cyangwa se rato icomekwa kuri Torotoro. Hanyuma haza indi design ya gatatu. Design ya gatatu igizwe na ntuza n'ibyuma bibiri bizengurutse ariko bicometseho imitambiko cyangwa se ibyuma nyine birebire,
none ibyo byuma bikaba biriho utuntu twakwita tw'utwinyoza tines, uze ngo tumanutse tugiye ducometseho neza cyane. Ibyo byose nabyo bigufasha kugira gute kugenda ubumbabumba iki ibyatsi byawe bya bindi byumye byageze kuri moisture content cyangwa se kubuhehere bwa 25%. Bize ngo iyo ni design yindi ya gatatu. Hanyuma ariki design ya gatatu hari igihe iba igizwe na ntuzi imwe na frame imwe gusa cyangwa se n'icyuma kimwe gusa ariyo gikora icyo gikorwa gusa. Ariko hari n'igihe babikomatanya ugasanga kimwe kiri hirya n'ikindi kiri hino byakoze kava byakoze inkinyuguti ya va, bivuze ngo urumva baba babikubye kabiri hanyuma ariko urumva byose babifite twatwinyo kuburyo bigenda bigira gute bihuriramo bigenda bikurura ubwatsi bibihurizamo hagati. Bivuze ngo iyo va rero yawe ubundi biba byiza iyo ushyizemo angle ya 45 degre, birumvikana. Hanyuma iyo design iyo ivuyeho haza indi design igizwe n'imyizengurutso ni bya bintu by'ibiziga cyangwa se ni nk'ibyuma bizengurutse, noneho bifatiyeho utuntu tw'utwinyo ariko duhese. Iyo myizengurutso rero bitewe n'uwayikoze ishobora kuba ine, ishobora kuba itanu, biterwa ishobora no kuba myinshi kurushaho. Ariko ahangaha twongera tukibutsa yuko nanone bashobora kubikuba kabiri, noneho nayo igakora inyuguti ya V, tuvuze ngo ikazajya ihera hirya. Tuvuze ngo ahangaha iyo turi kuvuga ngo ishobora kugendera ruhande rumwe, nuko ishobora kugenda nyine ibushyira ku ruhande bikarangira ikongera ikagaruka ikongera ikarenzaho ubundi. Ariko iyo byakoze inyuguti ya va igenda igira gute ibibumbabumbiramo hagati. Noneho design ya nyuma twavuga yuko yo iri complexe mo gakeya ni design aho hari umwizengurutso umwe ariko munini, noneho hakagenda hafatiraho ibindi byuma bitambitse. Ibyo byuma nabyo bigafatiraho twatwinyo noneho natwo dutoya ariko dushinze hasi dushinze tunyine tutumanuka duhagaze. Bivuze ngo ishobora kuba ari unity imwe y'icyo kintu, ariko icyo kintu kigafatira imbaraga kuri torotoro binyuze muri universal joint. Twakomeje kugenda tuvuga. Ariko nanone ishobora kuba ari ama unity menshi ugasanga ni nk'ama unity ane bwa bwinyo bukagenda bugira gute bukurura ubwatsi, noneho tuvuge unity ebyiri za mbere zigakurura ubwatsi bwo hirya cyane, noneho unity ebyiri za kabiri zigakurura bwa bwatsi bwa kurere na za unity za mbere ebyiri. Bivuze ngo none ikirundo kiba kibaye kinini cyane. Noneho nk'iyi heyrek ifite ama unity ane, nuko yo urumva ko ama universal joint nayo azagira gute azaba menshi. Ikindi nuko iheyrek izakenera imbaraga nyinshi za torotoro, bivuze ngo torotoro ubundi igira ama horsepower agiye atandukanye. Ahangaha rero tuzakenera ntuza torotoro ifite horsepower ishobora gukurura ayo ma unity ane yose. Bivuze ngo rero murumva ko ama design abagiye atandukanye, ariko umurimo ni umwe nuko yose abagomba kurundarunda bwa bwatsi kugira ngo bizatworohere kugira gute kubuzinga. Uko ikora rero iyi rato ya torotoro ikora mu buryo butandukanye, kuko twabonye ko ama design nayo aratandukanye. Ivuze ngo hari design ucomeka gusa noneho ugatangira ukagenda ukurura. Iyo mvuze gucomeka ni ugucomeka kunyine kuri torotoro, ucomekaho inyuma hanyuma
ugakoresha levier ibamo imbere muri torotoro ukazajya ugashyira hasi ukazajya ugenda ukurura kurura bwa bwatsi bwawe cyangwa se niba ari nibitaka cyangwa se niba ari n'ahantu ushaka kujya gute kuringaniza na ukagenda ukurura nta bindi bihambaye ariko hari n'igihe ucomekaho indi design tuvugenda nk'iriya ifite ama universal joint iyo ngiyeyo nayo ubukwiye kugira gute kumenya uburyo ya mantuza ya ma unity uyaranja neza ku buryo agenda hanahana bwa bwatsi naho rero uracomeka izo universal joint nazo ukazishyiraho hanyuma wamara kwa justinga za vazawe noneho ukangaja yaki ya PTO shaft twabonye hasi ibikora RPM cyane cyane ya 540. Ikindi nuko buriya ukunikora nanone hari igihe usanga ifite hydraulic. Nkizi ngizi nyine ziri complex zo zifite ziba zikoresha n'amavuta ya hydraulic. Icyo gihe bikagusaba ko hari revime imbere n'ubundi ugenda ugira gute ukanda bivuze ngo niba ugeze nko ku mwisho w'umurima uba ugomba kuzamura ya ma unity yacu. Hanyuma hari n'ukundi kuntu ikoresha hari amahereke agira gute agira umugozi. Uze ngo ugasanga yifiteyo umugozi ushobora gukurura bisanzwe noneho ikazamuka ariko icyo gihe ntago urumva ntabwo iba iri complex. Uze ngo rero muri rusange nuko ikora bwa bwinyo nyine bugenda bugira gute murebe nyine nka rote isanzwe bwo bugenda bugira gute buzana ibyatsi bugenda bubisunikira hamwe kugira ngo bizakore iki bizakore ikirundo. Maintenance uko ikorwa icyambere n'ukureba uhita kuri ariya menyo. Ariya menyo ugahora uyareba niba ameze neza. Meze neza kureba niba nta ryagondamye kureba nta ryacitse kureba ko nta ryashaje mbega ibyo byose ukabyitaho. Ikindi ugomba kubanza nanone kumenya nuko haziriya zikoresha amavuta ya hydraulic. Nazo ugomba kureba niba ama pipes cyangwa se iyo migozi cyangwa se umupira ijyana amavuta imeze neza. Meze neza hari izo inyinshi zaba zifite n'amapine ukareba niba ayo mapine yawe ameze neza ukareba iki twavuze ku isuku isuku nayo ukagira gute ukayimenya y'iyo rato ya torotoro. Ndumva muri rusange ari ibyo ngibyo kuko iyi rato ya torotoro ntabwo inyinshi ntago zaba zikoze mu buryo wenda buhambaye cyane ariko ibyo ngibyo ugomba kugira gute ugomba kubyitaho. Inama rero natanga nuko nubwo nakomeje kugenda vuga ngo rato ya torotoro mwabonye yuko zigiye zitandukanye niyo mpamvu nk'umuhinzi nk'umuntu ushaka gukoresha rato ugomba kumenya rato ukeneye niyi niyo kubumba bumbo bwatsi cyangwa se niya yindi uzajyana mu muhanda kugira ngo wenda uharinganize se cyase mu murimo wawe uze ngo menya iyariyo kuko nka ziriya zikoreshwa wenda nko mu muhanda usanga zimwe batarashyizeho uburyo zishobora kwihengeka ku buryo zagenda zijyana ubwatsi ku ruhande uze ngo ugasanga uri kubukurura inyuma yawe gusa bigiye kuba ikirundo mu by'ukuri ariko kitameze neza. Uze ngo rero banza umenye rato nkeneye ni iyi niyo kuzinga ubwatsi cyangwa se niyo kwikoreshereza mu duhanda cyangwa se mu murima gutyo aho ngaho. Ikindi abahinzi mugomba kumenya ingano y'umurima mufite mutazajya kugura bya birato binini cyane kandi mu by'ukuri muzi yuko imirima yanyu igeze gute ari mitoya kuko hari uturato dutoya dukoreshwa turabizi hari na torotoro ntoya cyane bivuze ngo bitewe n'umurima wawe bitewe n'akazi ushaka gukora menya igikoresho ukeneye yaba ari kuri torotoro menya torotoro ukeneye uko ingana menya na rato yayo uko ingana. Ikindi nuko utagomba gucangacanganya ubushobozi bwa
torotoro ndetse n'ubwarato. Bivuze ngo niyo ufite ka torotoro gatoya ntagwazana rato y'igitorotoro kinini. Ibyo byo rwose ntago byabyemewe. Cyase niyo ufite igitorotoro kinini nguzane akarato gatoya. Oya, ibyo nabyo ntago biba byemewe. Ikindi nuko ntabwo ari ngombwa kugura igikoresho ubona kugiraho ubumenyi bizagorana. Bizagorana cyangwa ugasanga niba kinapfuye kubona umutekinisiye wapfa kugikora nabyo biragoranye. Uze ngo ibyo rwose ni inama ntanga ku bantu kuko yego imashini ni nziza pe. Nziza ibikoresho nyine ni byiza ariko biba byiza iyo ukoresheje ikintu nawe ubona kitagoranye kuko niyo ntego ubundi ya mekanizasiyo. Ukoresha imashini mu buryo butagize gute butakuvunnye butaguhombya niba uri mu businessman utagujyana hehe mu bihombo bya hato na hato. Niyo mpamvu nanone ugomba gukoresha umwopereta cyangwa se babandi bazikoresha nabo babizobereye. Utazafata umuntu gusa ngo nuko ngo hari ukuntu ya yigeze kugera mu mashini mo gakeya. Oya, shaka umuntu ubizi neza uzaguha n'umusaruro wabihuguriwe ubifitiye seritifika birumvikana ufitiye impamyabushobozi. Ikindi bindi nasorezaho nuko gufata intego yo kugura iyi rato ya torotoro nyine uze ngo ujye ubanza nyine utekerezeho ushake amakuru ya nkuko nkomeza kugenda bivuga ushake kampani yizewe icuruza ibya orijinali bimeze neza kuryo utazayizana ngo iguhombere. Ikindi nakwibutsa nuko nkuko mwayibonye iyi rato ishobora gukora umurimo wa Hateda. Hateda ni ya mashini isambaguza ubwatsi wenda ubwo batarayibonye bajya kuri YouTube channel cyangwa kuri website bakongera bakayireba ikikora ni ugusambaguza ubwatsi nyine kugira ngo ubwome vuba. Ine ishobora kubusambaguza ariko twabonye yuko ntabwo ibikora ku kigero cyiza nka Hated. Iyo nayo ni indi nama n'ubundi mu nyigisho y'ubushize narayivuze ariyo mpamvu kumenya imashini cyangwa se igikoresho ukeneye gukoresha ni ikihe no kumenya umusaruro kizaguhereza. Ubwo rero ndumva Hated ivuzeho gusa wenda hari ikintu utasobanukiyeho neza cyangwa se wumva ushaka ko twaganiraho byimbitse cyane cyane ko bino ni ibintu biba bifata amasaha menshi kugira ngo umuntu abinonosere neza. Kuko ushaka kumenya nk'imashini imwe ishobora gufata rwose amasaha menshi kugira ngo uyivugeho neza byimbitse. Uze ngo uyishaka rero ukavuga ati wenda iriya design iteye ite iriya design iteye ite nabyo nta kibazo watwandikira kuri ya email mwabonye deni ushobora no kutubaza kuri YouTube channel yacu katubaza ati design bimeze bite ubundi. Kuko urabona ko ntuza umusaruro zitanga ubutandukanye. Tuvuge niba imwe ifite nk'imyizengurutso nk'itatu indi ikaba ifite itandatu indi ikaba ifite umunani uze ngo urumva ko n'umusaruro zitanga uba utandukanye. Ikindi nka tekinike yo kugenda ubumba nyine yavuze umwopereta agomba kuba ayize neza hahandi atazaza ngo konsome mazutu y'ubusa wenda agenda akora amaturu cyangwa se akora azenguruka umurima mu buryo butari bugize gute utari bukene kuko icyo gihe mazutu iragendera. Bivuze ngo rero bahinzi bashaka gukora business ibi bintu mujye mubimenya aho mudasobanuke tubaze tuba duhari ku ikoranabuhanga birumvikana. Hanyuma nongera kubabwira nti mukore subscribe kuri iyi channel yacu then mujye munadusura kuri ya website y3@torotoro.ra nawa tuzasubire ubutaha mu nyigisho ya Bella.